Twongeye kuba ikaze hano kuri IGE Sport turi kumwe na Bukuru Christophe amaze imyaka myinshi muri championnat y'icyiciro cya mbere introduction yo nago iri butugore cyane Bukuru amakuru y'imisi imeza ndashima tukubonye muri Sigali muri match mwahuragamo na Rayon Sport birangiye batsinze igitego kimwe ku busa ni match yari mezite yabagendekeye gute ni match yari match nziza yari match yo gutegura mande zombi navuga muri rusange yari match nziza kuri twe reka dusubira kuri Bukuru inyuma gato twagiye dupanga no guhura ariko bikagenda bidakunda duheruka hari mukura hari Bukuru wa mukura araza acaperi acareyo no mu minsi yashize wari muri Rutsiro bizamo gutyo ibyo byose urugendo rwawe mu mpira w'amaguru wenda hano mu Rwanda urusobanura gute Ibisanzwe kunyura mu maekipe atandukanye ngenda umukinnyi mba ndi gushakisha ahantu hose ibisanzwe ku mukinnyi ibyo ni ibintu bisanzwe ku mukinnyi ubwo winjiraga mu kibuga abo twe twicaranye yari muri stade abantu bavuga ati Bukuru ukabona nyine baba baratangayemo ukuntu nabamwe bakavuga se Bukuru aracyarimo aracyameza ate uriyumva urumva ukiri ugifite za mbaraga zo gukina muri aya makipe akomeye imbaraga zirahari kuko nicyo mbere yo mu kibuga no gukora kuko ndi muri ekipe nziza ekipe nayo ikomeye ekipe nkuru so abantu gutungurwa maybe ni kubona nuko bamaze igihe batambona mu kibuga ariko ndahari bagiye kongera kumbona kandi Bukuru buko ariko naga abantu bashidikanya ku mano yawe y'umupira pe urumwe mu bakinnyi babahanga hagati mu kibuga sirtu urebye nko muri aperi ho waragiye rwose uranabigaragaza byariho ibikombe bya shampiyona murabitwara no kunyura muri Rayon Sport kunyura muri aya makipe abiri abantu benshi babumva ko bisa nkaho bibaye cyangwa se bihagije ibyo kunyura muri aya makipe ubona ari iki cyatumaga utayarambamo kuvuga gutyo kutayarambamo bibaho ku mukinnyi kuko sinzi ikimana iba yateguye sinzi aho zarangiriza sinzi ariko kunyura mu yari amaekipe kuri njyewe icya mbere ni ishema kuri kariyeri yanjye ni ibintu bishimishije ni histoire nziza kuri njyewe urwibutso ufite muri aperi duhereye wenda nko muri aperi urwibutso ufiteho memoire wibuka ibihe byiza wageze muri aperi muri aperi nagiriye ibihe byiza pe kuri njyewe sinzi ukuntu navuga sinzi ukuntu nabisobanura ariko ni ibintu binagire bigiye byiza nubwo haje kuba imbogamizi ariko mu gihe nari umwaka natangiriyemo gusa muri rusange kuri passage yanjye muri APR yari nziza ko twatwaye ibikombe nagaragaje icyo nshoboye sorry kumva bagusezera bavuze akantu ka discipline utandukana na APR ibyo discipline bantu bahora bavuga buku baravuga atari ko Bukuru nibyo afite imano atari ko discipline y'abantu barayikemanga cyangwa ati n'ikimenyimenyi muri APR icyo cyatumye atandukana ibibazo bya discipline keza ko waciyemo igihe ubu noneho waba uri open kubihushura so kubyerekeye discipline ntago nge cya mbere icyo navuga ntago ndiye discipline kuko muri football habamo imbogamizi nyinshi habamo ibintu byinshi kuko iba ari famille ntiwamenya aho ibibazo bituruka ako hari ibintu nashobora kuvugira hano ni ibanga ryanjye mfite respect ikomeye kuri APR ni ekipe nubaha hari ibintu nashaka kuvugira kuri micro ariko biriya byose mwumvishe ni ibinyoma pe même si sinshaka kubivuga aka kanya nzabivuga igihe kiri imbere gusa ukuri kuzamenyekana ariko biriya byose ni ibinyoma wavuye muri APR uhita ujya muri Rayon Sport muri mukeba ariko ho ntabwo byagenze neza cyane nko muri APR Rayon Sport uyifite uruhe rwibutso Rayon Sport ikibazo nagize muri Rayon Sport ngeze muri Rayon nagize ikibazo muri Rayon kuko nasinye muri Retour tatugi match ya mbere ya Retour yari ya Mukura nagize ikibazo cy'imvune nagize ikibazo cy'ivi bintu ara hafi amezi arindwi nico kibazo nagize na performance yanjye yabaye nkaho igabanuka kubera icyo kibazo cy'imvune nagize muri Rayon n'ikindi kibazo nagize wavuyeho twongera kubona mu makipe nka Rutsiro ndumva na Mukura unyura no muri Mukura hose ugenda ugerageza kuko kongera kujya
ushaka gusubira mu top cyangwa se kujyaho ubu ngubu noneho twizere abakunzi babukuru babantu bamufaniye bizere ko ugarurira no mukongera kwisuganya neza mfite icyizere ko ndi gukora cyane buri gihe nge mba nifite icyizere nubwo havugwa havuzwe byinshi nanyuze muri Mukura nanyuze muri Rutsiro aho ngaho hose nari ndi kugerageza ndebe ko nagarura nivo yanjye kuko hose nari aho hose nagiye nyura nyuma cyari kibazo kivune kandi ariko ubu ni sawa kuba nagaruse kandi ndishimiye kuba Kigali ari ekipe nziza ikomeye imaye icyizere ndakeka ko bazabona bukuru wundi wundi atari ubushize ko ndi gukora cyane kandi ndabyizeye hari icyo gikumbura muri aya makipe akomeye ubwo kuri aperi muri rero twatuntu ujya wicara kabisa ugakumbura ubukuru ari mu bihebye byo ku mukinnyi n'ibintu utashobora kubura kwibuka kuko habaho nani nziza hakaba na passage mbi ariko hose nahagira ibihe byiza Rayon Sports ni ekipe nubaha yamaye amahirwe ndayakorera ndagaragaza uwo ndiwe apere yamaye amahirwe nayo ndabikora kandi n'uyu munsi nishimye nubwo twatsinzwe ariko nishimye kuko abafana ba Rayon Sports banyeretse urukundo ko kinkunda bukuru wabo kandi nabishimye nishimye cyane hose nina niziza nayagiriye dusoza rero message yawe kuba ku bafana ba bukuru babantu bamukunda bakunda bukuru muri make icyo nababwira bakomeze kungirira icyizere bakomeze kumfana bukuru ni wa undi kandi bagiye kubereka n'ibirenze kuko ndi gukora icyo kintu nababwira ni icyizere gusa bakomeze kumfana bukuru ni wa undi murakoze cyane murakoze nawe